Twongeye kuba kaza nshuti bakunzi ba Ngazemu TV. Uyu munsi tugiye kubaha umutumirwa mwiza mwiza kabisa. Tubaye kaza rero kandi turabashimiye ko mukomeza kudukurikira aho mwaba muherereye hose. Uyu munsi turi kumwe n'umuntu witwa Mubuya. Natwibwire. Nitwa Ada Bisaba Claudine. Tubwire neza birambutse ubwo ni wabwo. Nitwa Ada Bisabo Claudine ndubatse mfite umugabo n'umwana. Uyu munsi noneho turaza kuganira ntibyuruhumama kuko ntabwo tusobanurira ibintu by'abamama hano. Tujye kuganira nka Ada w'umuhanzikazi uririmba indirimbo zimbaza Imana. Nicyo kintu numva turi bugarukeho cyane. Ngirango ntabwo nibeshi kandi ntabwo nagutwaye hatari kuri Ada, sibyo? Ada ni umuramyi kazi ngirango niko bivuga mu Kinyarwanda nabyo ukora indirimbo zimbaza Imana. Ngirango ubushize mwaramubonye dukorana ikiganiro kuri ku ruhande rwa Azafu y'i Rubavu, niho abarizwa n'iryo torero rya muri Zion Temple. Uyu Ada navuga ngo ku giti cye araza kutuganirira ibijyanye n'umurimo akora w'ubuhanzi, ukuntu abihuza n'indi mirimo akora itandukanye. Araza kutubwira niko ari kudutegurira muri iyi minsi. Ngire ngo muri rusange ni uko tubigenza, tuze kugenda tunaririmbaho zimwe mu ndirimbo ze yagiye asohora. Harya Ada, ubu ngubu ufite albumu zingahe? Mfite ebyiri, n'iya gatatu iri hafi gusohoka. Reka rero dusubire hasi gatoya. Mbere Ada ko atangira kuba afite albumu cyangwa atangira kuba yitwa umuhanzi kimwe n'abandi bahanzi bose bari mu gihugu cyangwa ku isi, Ada wari umeze gute? Byatangiye gute kugira ngo wisange ku rwego rwo kubufasha icyemezo cyo gutangira kuririmba ku giti cyawe? Urakoze. Ya, turishimye cyane kuba ahantu kubana namwe. Yego. Hanyuma kugira ngo ngere ahantu kamemara aho nahere nk'uko ubivuze, ntabwo natangiye ndirimba njyenyine ku giti cyanjye, ariko nabitangiye nkiri umwana kuririmba. Ndakumva papa anserereza rimwe na rimwe ati ugiye kuririmba uransize. Nijye wabikwigishije ukiri umwana. Ndabyibuka ko n'ahantu abantu bakundaga kujya mu ivugabutumwa barantumiraga nkaririmba twaturirimba, ariko nihishemeza ukuntu ariko mbikunda cyane. Ubona ko kameme hari icyo Imana izadushyiramo. Rero twatangiye gutyo turakura, ndi umwana muto cyane. Naje kuza kuyobora kora rimwe gutya hano Kicukiro twa Gurufatiro. Rufatiro ruba muri Nazareth. Muri Nazareth ni Kicukiro. Yego. Icyo gihe nigaga primaire kabisa, nari conductrice wabo, turirimba neza cyane. Ndibuka tukiririmbana n'umugeni nayo yabaga muri Maranatha. Icyo gihe rero nza kuza kwa Vanzi Rwamagana naho ndongera mba conductrice. Nkomeza kugenda nyine mbikunda n'ahantu nigiye, ugasanga aho ngeze hose muri interna mbaye ba conductrice. Sinzo babikuraga nkabona ndi kuyobora nyine gutyo indirimbo, ariko mbona nyine byarankurikiranye. Hanyuma haza kugera igihe kimwe ntangira gukora indirimbo zanjye. Njya mbyibuka nari nkiri secondaire mu wa gatatu, nza kuza tugicuranga amadiskete, nza kuza guhamagara Mima ndamugani araza nkorera indirimbo. Njya nyibuka yaje no gusohoka, naje kuza kugenda nkavugururaho gake gake, nza kuza kukaririmba, ariko rari yayisohoye yigoma ivuga ngo uri mwiza Yesu, aranayikunda cyane. Karirimbo ka mbere, uri mwiza Yesu, uri mwiza Yesu, uri mwiza Yesu, uri mwiza Yesu. Noneho aragacuranga na aragakunda, noneho agakunze kubera numvaga ari umuriri mu curanzu ukomeye. Nanjye turaririmba icyo gihe cyane, niyo nahereyeho. Hanyuma biza kugera igihe ndi muri kaminuza, ntangira gukora indirimbo njigoma hano muri Bersheba. Niho natangiye kabisa kubaha indirimbo zanjye, ni nkaho navuga natangiye gusohorera indirimbo zanjye. Hanyuma mvuyeyo rero
biba ngombwa ko nkora album yanjye yego uva muri Beersheba nuva ngo guhera icyo gihe cya zamani ubu uri kora uri mwiza Yesu na karirimbo wabaye nsirurandika cyane narakiyandikiye ari ahantu mu masengesho ako karefrekanzamo yenda nikorera ibitero kandi amagambo akaza ni meza numvaga kuko n'ubu ngubu ntabwo nigeze nahindura ngo mvuge ngo yaraye umubwana we yanumva yarakomeje cyane nkumva afite n'imbaraga yego nuko rero byatangiye nuko byatangiye kugeza uyu munsi rero nkaba ndimo kuririmba uko Yesu adushoboje none ubu ngubu umaze gukora album ebyiri zirimo indirimbo zirindwi zirindwi n'ubu ngubu mfitemo izindi urimo gukora ugereranyije wenda muri ayo makorari wagiye unyuramo kubura umwana wiga muri secondaire ukajya muri kaminuza ukavamo bashobora kuba hari indirimbo zawe wanditse bagiye basohora wenda muri ayo makorari atandukanye yego barazikoze nyinshi kabisa urugero uwagushaka yagusanga he mbese ubu ubarizwa he muri Beersheba muri Beersheba ndumva naranayiririmbye mu cyo gihe nari ngifite amahirwe yo kuba tukaririmbe uwagushaka yagusanga he mbese ubu ubarizwa he uwagushaka yagusanga he mbese ubu ubarizwa he nageze mu matorero atandukanye nsanga ntubarizwayo bisohokera nageze aho bakunda kuvuga Yesu nsanga ntubarizwayo bisohokera nabajije abaririmbye mwaririmbanaga nsanga ntubarizwayo bisohokera uwagushaka yagusanga he mbese ubu ubarizwa he yego aho ni wari umaze kwa mugari yakurya ariko ubonye naho hari hari amavuta yaho frema byari bimeze neza kabisa byari bimeze neza muri Beersheba niho hantu navuga ngo wakoze umaze kuba umuntu nyine mukuru wiga muri kaminuza wumva wenda bitakiri iby'ubwana cyangwa ibyo gutinyatinya urakora kabisa wumva noneho ufashe icyemezo cyo kuvuga ati ariko wagenda agakora album ko uri gukora muri Beersheba kandi bari gusohora indirimbo niki mu by'ukuri wumvishe kigomba gutuma ugomba gukora indirimbo zawe bwite ya sinzi umuhamagaro ugenda uza uko ugenda buca bwira buca bikagenda byiyongera ariko nageze aho abantu bakambwira ada kuki udasohora izi ndirimbo wenyine ngo uziririmbe noneho n'abantu bakagenda bantumira kuko izi ndirimbo nagendaga nziririmba hamwe ndi njyenyine bakarantumira n'ahantu mu bitaramo mu mikutano hano ya noneho wagera waririmba nk'akantu abantu bakakumva cyane bakabonera uri muri korari benshi bakambaza kubera iki utaririmba wenyine tutabona wabikoze ariko umuntu nyine akitinya n'ubushobozi ariko byaje kugera igihe nyine ndavuga reka mbikore hari indirimbo yanjemo ndavuga noneho iyo ndayikora kabisa ndi njyenyine ndagenda nshaka umuntu nawe naje hano i Kigali umuproducer namubwira ayinkorera ariko nyine nk'irimo kwitinyatinya turagenda tugezeyo nawe aza kuza gufata akantu gato agasampo gato arakoherereza abantu baragakunda cyane ntibamenye ariko uwo ari we icyo gihe nicyo nahise mvuga reka noneho nyikore neza mbona n'ubushobozi numva birakunzwe nkora n'iyindi nza kuza kuzisohora ari zirindwi numva nyine birimo kugenda biza gahoro umuproducer ndetse ngo tumushimire yakoze umurimo mwiza mbangutse sinzi niba umwibuka yaragicuranga cyane turagushoje cyane mbangutse yego nuvuga ngo niwe muntu wakoze indirimbo yawe ku giti cyawe wa mbere niwe wa mbere wazinkoreye Frema kandi ndamushimira ahantu ari oya yangiriye neza Frema yego yes ngire ngo muri Beersheba ariko ntaragaruka Beersheba gatoya iyo ndirimbo ni iyihe
yongiye wajyanye muri studio kangana n'ucyayibuka cyangwa warayibagiye ndayibuka cyane nimba twumve witinya shuti we witinya dore ndi kumwe nawe ibihe byose sinza kwibagirwa kuko wambere nkora mutima witinya shuti we witinya dore ndi kumwe nawe ibihe byose sinza kwibagirwa kuko wambere nkora mutima amarira yawe ahindutse ibitwenge wowe wari umaze iminsi ubabaye imana irakwibutse irakwibutse amarira yawe ahindutse ibitwenge wowe wari umaze iminsi ubabaye imana irakwibutse irakwibutse Adaya ndirimbo kuri album yawe ya mbere. Yego. Shambangutse yakoze akarimbo keza pe. Yego. Iyo ndirimbo ndabizi ko abantu benshi barayikunze. Abantu benshi yarabafashije cyane kabisa. Kiriya gihe iyo ndirimbo wayikwiye gukina. Yaje gute. Baye nk'umuntu wambarije ejo bundi ko ariko ngo iyi ndirimbo ngo wayihimbye ngo uri mu gahinda. Oya, nta gahinda nari mfite. Gusa ndabyibuka nari mfite. Nibwo nari nkirangiza kaminuza ndimo gusenga nsabira akazi najemo ku wa mbere sokamo ku wa gatanu nsengera akazi ngeze aho ntangira kuririmba ibi umuntu aba yananiwe wumva utagishoboye wenda kuba wakomeza gusenga iki ryamye mpimba iyo ndirimbo kandi navuyemo nanayirangije nta kintu ntabwo nari mfite kandi sinari mfite na telefone ngo nirikodinge wenda ngo mvuge ngo nara kahise kanzamo gusa kanguma mu mutwe numvira nshimishije ariko njya kuyipimira kuri Besheba ndagenda kuri Besheba icyo gihe turayiririmba cyane tujya Bujumbura numva nta kantu na kamwe nakosoramo nkumva gusa ukuntu nari nayihimbye siyo gukosorwa cyangwa nzana kandi nkumva gusa iranyuze ariko byaranshimishije nanjye kugeza uyu munsi kubera iyo ndirimbo mu buzima nibaza ko kuko ariyo nanakoze yanjye ya mbere yahise inakundwa cyane nibaza ko no muri amasengesho ariho nahise nkura n'ibindi bintu byanjye bishobora kuba mpagazemo kuri uyu munsi urugero ni akazi naririmbye iyo ndirimbo witinya umuntu arayumva bamwumvisha indi tuzaba amahoro mbese ntiyabizera bazajya kuba umuntu ngo arabaza ati uyu muntu ni nde uyu mukobwa ameze ate ya bituma nyine umuntu abasha kugera navuga ko aho ndi ubu nyine ni izi ndirimbo zaguciriye antuka sina depoje sinakoze ikindi kintu amasengesho nakoze n'indirimbo nahakuye navuga ko ariho mpagaze uyu munsi tubishimiye imana amen kuri iyo alubumu yawe rero ngire ngo dusa dukomeza wavuze ko yari iriho indirimbo zirindwi iyo alubumu yitirirwa iyo ndirimbo nyine yego yitirirwa witinya ese uyu munsi iyo alubumu abantu bayishaka kuri YouTube bakayibona yego hehe iyo ndirimbo rero ukuntu yashyizweho ndimo kuvuga nongere nyikore kandi ubundi bushya donc yarakunzwe icyo gihe uyibonye wese agapfa gushyira uko yumva bakandikaho ngo bayumbe abandi bakandika abandi bantu sinzi nari bari ko ntarinzwi icyo gihe wenda twari n'ibintu by'ikoranabuhanga cyane abantu ntibari babisobanukiwe donc buri wese nagendaga kumva nkabona n'ubu ngubu wanditse wada ntiwahita ubona aho witinya nkeretse wanditseho wenda witinya bayada ariko ushyizeho witinya izi zari mu bundi buryo banditseho abantu bagiye bishyiriraho ariko mvuga ko ndi hafi kuyikora noneho nkayishyira kuri cyano yanjye kuko nibaza ko ntagiye nyibona cyane iwanjye ahubwo nagiye nyibona yitirirwa abandi presque album yanjye yose ya mbere yagiye yitirirwa nayo ntaranabimenya ibyo byose tutaramenya uko bimeze tugipibriya ukazana ama CD akaba ariyo bagura noneho kurya baguze
bakishira ababizi bakaje kubikora bakashiraho rimwe ngo nabayumbe abandi ngabavuga butumwa abandi ngo konseri igitaramo ya nuko navuga ko indirimbo zanjye zose za album ya mbere zimeze yego tugomba kuzigaruza aya turi turazigaruza vuba aha cyane cyane yawe rero umuntu agiye kwandikaho wandika mu gutse kugira ngo umenye ko ari wowe Ok, tu sais, mu minsi mike ya vraiment kwitegura gukora narazikoze harabura gukora ibindi bintu bike bike kugira ngo zijye hanze rero vuba aha nta konseri zihari nta n'ibitaramo wenda bindi bihari no kugendererana cyane ndango ntibiremerwa cyane ariko ndibaza ko tuzagenda dukora imwe imwe kandi zizabashimisha yego yego no kuvuga ngo wenda turabizi twese ko nta gitaramo dushobora gukora muri iyi minsi ariko duhamwe n'ikoranabuhanga birashoboka kandi bizakunda ko tugenda tubona indirimbo zawe uko urimo kuzikora kuvuga ngo waranyije gukora recording muri studio wenda uzagenda ukora video cyangwa uzakora live recording ubiteganya gute okay nza narangije gukora deja muri studio zimwe na zimwe izindi nizirarangira ariko amashusho yo wenda nzakora nka semi live kucyo tubikore bizako bizabashimisha bizatushimisha nokuri amen kuri inshuro rero ngire ngo turimo turagana n'ubundi ku musozo w'iki kiganiro cyacu urimo gutegura gukora album yawe zimwe ziri recorded muri studio urimo kugenda utegura gukora amashusho mu gihe gitoya turaza kubona iyindi album igenda isohoka kimwe n'uko abandi bahanzi bose barimo kubikora cyangwa izindi groups zose zigenda zibikora yego gufatanya ibyo bintu uko warabivuze ati nageze igihe nsengera akazi akazi karaza ugera igihe urubaka uri umumama kandi n'ubundi urakomeza guhatanwa kugira ngo impano yawe itaceceka itarangiriza aho ngaho ushobora gutanga ubuhe butumwa ku bijyanye n'akamaro k'impano y'umuntu mu buzima bwe ubutumwa natanga ni uko impano buri Imana yaguhaye même si waba uri muri circonstance runaka ugomba gukomeza kuyikoresha parce que nibaza ko sishobora kwibagirwa ko wumvuge ngo ndi okipe cyane vraiment mba ndi okipe ariko ari igihe kijya kigera si mbona umwanya wo kubona ndicara mbe nakwandika indirimbo ariko hari ikintu kijya kimfasha iyo nasenze icyumweru ndimo gusenga ndimo gusaba nyine Imana impereze nk'indi n'ibintu nk'ibyo akenshi nkunda gukuramo indirimbo kuri sinjya nandika ngo mvuge ngo nica ariko iyo nasenze haza akantu runaka kakanshimisha akaba ariko nkomerezaho n'indirimbo zanjye ibitero presque byinshi biterera muri studio iyo tugiye nk'ahantu ngewe nasenze sinjya nibaza ngo hoya ngo ibi ni bajya banambaza repertoire sinjya nkunda kubi ikinjemo gusa niko nkora nibaza ko nk'abantu bagiye bankorera indirimbo benshi nkunda gukorera utuntu twanjye mbana nk'amarefre udutero tumwe na tumwe mbana bikoreye nk'ahantu nasenze nabamvuye nko ku kazi ndi kugenda nkagenda nyiririmba nyiririmba ubu nyine hari telefone tukirikodinga nagera nk'ahantu nkayikosoza ariko ugikuri ntabwo twasubira inyuma ngo wenda turi okipe ubutumwa natanga nuko tutagomba kureka impano Imana yaduhaye nibaza ko iyi ni impano ikomeye Imana dukoresha hano ku isi no mu ijuru tukazayikoresha buriya irakomeye nibaza ko rero buri wese ufite ikintu cyangwa se impano Imana yabaramushizemo yo kuba yaririmba numva atayireka numva ahubwo twebwe ari twe twakagombye gukora cyane kuko ibyo dukora turitoza hari ahandi tuzabikora neza tugaserebura kabisa tukumva ko nicyo twakoreye mu ijuru hazabaho gusa ngo guhimbaza sindumva bavuga ko hari ijambo nibaza ko abaririmbyi n'abacuranzi aribo bazaba bafite umwanya munini cyane wenda abandi bazasaba umwanya wo gushima ariko twebwe abaririmbyi nibaza ko tuzaba dufite akazi yego vraiment ari uwacu rero nkifuza ko buri wese ufite iyo mpano cyangwa uw'Imana yashizemo ikintu nk'icyo agomba kugikomeza nubwo waba uri busy gute hari umuririmbyi wavuze ngo
ntukime imana isaha imwe byibuze isaha imwe urahuze cyane ariko ibuka isaha imwe kugira ngo wibuke kumwamagara wawe ugire icyo ukora yego reka tugaruka noneho turirimbe ho gatoya hanyuma tugane ku musozo zimwe mu ndirimbo zawe ziri kuri album zawe zimaze kujya hanze mbese ni habizera bazajya kuba ni muri Yerusalemu umurwa w'Imana warimbishijwe niho bazatura mbese ni habizera bazajya kuba ni muri Yerusalemu umurwa w'Imana warimbishijwe niho bazatura bazaba amahoro bazagubwa neza ntibazatinya ikibi cyose kuko Imana izanakura amarira yawe maze kugerayo tuzaririmba indirimbo zo kunesha maze twishime ijuru y'urupfu ndetse na Satani tubanye na Yesu intwari zatsinze na kizadutandukanya yo tuzabana yakaramata n'umukiza wacu amen amen Yesu ko mubona bizamera bite Yesu mwami natwakira hamwe n'abamarayika bera ko badukumbuye tuzishima cyane kandi tunezerwe isezerano risohoye kuko tuzicarana nawe ku ntebe y'ubwami tuzishima cyane kandi tunezerwe isezerano risohoye kuko tuzicarana nawe ku ntebe y'ubwami amen akandi karimo kamwe dusoze hari umwana umwafurika waririmbiye Imana cyane ko nta kubabara mu juru ati kandi azarira ko nta kubabara mu juru ati kandi azarira ati ku Mana nta miruho nta marira nta kuboroga nta rupfu kandi nta gahinda none nanjye narupfu kandi nta gahinda none nanjye nkwiye kujya amen amen oya subiramo subiramo ntabwo twarekera hari umwana umwafurika wabirimbi Imana cyane ko nta kubabara mu ijuru ati kandi nta zariwa ko nta kubabara mu ijuru ati kandi nta zariwa ati ku Mana nta miruho nta marira nta kuboroga nta rupfu kandi nta gahinda none nanjye nkwiye kujya narupfu kandi nta gahinda none nanjye nkwiye kujya narupfu kandi nta gahinda none nanjye nkwiye kujya Amen. Reka dusoreze aha ngaha ibindi tuzagenda tugaruka wenda uko Imana izajya igushoboza uri gukora indirimbo zitandukanye uko tugenda tuzibona ntekereza tuzarushaho wenda kongera gusanga abantu tukabaganiriza kandi nabo tukazibageza mu buryo butandukanye nirengo dusoza wenda nagira ngo ubutumwe abamama
abantu baba mama bashaka kuba bararetse kuririmba bakareka umuhamagara wo kubera ari aba mama kubera bafite akazi kenshi kubera bababwira iki mu by'ukuri wabasubizamo intege babigenza gute ya icyo nababwira ni uko barushirizaho gukorera imana kuko kugira ngo ube umumama ndagira ngo uba warabisengenge niko mbifata kandi wagerayo ukavuga uti reka nsengere n'urubyaro imana ikaruguha ahubwo uba ufite impamvu nyinshi zo kuba wakongera ugashima imana ndumva waba yarabiretse cyangwa asa nk'aho abiryamishije bibavuga ngo abamama ngo iyo barangije kubyara abana benshi cyangwa se bamaze kugera mu ngo ntago baririmba mu by'ukuri ahubwo mu rushirizeho kuko imana iyo igukoreye ikintu runaka biba bisaba ngo nawe ukore geste ntoya uyishimire rero mu kwishimira kwawe ntago ari ukuvuga ngo urata umuhamagaro wawe ahubwo ugomba kongera imbaraga mu cyo urimo gukora kugira ngo imana nayo yongere kugeze ku bindi bintu byawe bishimishije rero nkaba nifuza ko buri wese yakongera agafata umwanya wiwe akaririmba tugakorera imana yego yego urakoze cyane ada kwitabira ubutumire bwacu kuri Ngazi Young TV amen turabashimiye ko wabihaye umwanya namwe turabashimiye mwese mwadukurikiye imana ibahe umugisha mu by'ukuri turashimira Edison niwe wari kuri piano ayo manota neza muri kumva n'ayo majwi meza arava muri we turamushimiye cyane naha dusoreje ikiganiro cyacu tuzongera duhure ubutaha bye bye bye.